yewe ndimo kuganira n'umuntu akenshi mubaza byinshi kugira ngo ndusheho gusobanukirwa, ariko nanone n'abantu badukurikira bankurikira kuri YouTube channel yanjye nabo babashe gusobanukirwa cyane. Nta kibazo rwose. Nyuma ikibazo nanjye nakubaza umuntu cyangwa se ushaka gukora umushinga wiwe wo korora inkoko, yego, ariko nanjye nkora iki nibyariza cyangwa se mfite ituragiro ryanjye. Hano muri Expo nabonyemo n'abafite amaturagiro, yego. Ese umuntu aguze iriya turagiro agafata n'izi nkoko zageze igihe cyo kumuha amagi agashyira mu mashini kugira ngo nawe abone imishwi. Iyo mishwi yo iba ifite yaba itandukanye cyane niyo mwe mukoresha kuva ku munsi wa mbere cyangwa biratandukanye cyane. Impamvu bitandukanye, uyu munsi naje muri Expo cyangwa se maze iminsi muri Expo nshaka kugira ngo nkomeze kubagezaho ibiganiro cyangwa se ubumenyi butandukanye. Ntabwo naje kumurika nk'uko bamwe na bamwe babimbazaga, ahubwo naje noneho nk'umunyamakuru kugira ngo mbahabere. Ndabizi abantu bo mu ntara, abantu baba ahantu kure cyane, ntabwo mwabashije kugera hano. Niyo mpamvu rero ngewe naje muri buno buryo kugira ngo mbashe kubagezaho ibikorwa birimo kuhabera, ndetse n'abantu bajemo hano batubwire impamvu bajemo hano, ni iyihe tageti cyangwa se babyitezemo iki nyuma yo kuva hano, kugira ngo nawe gutera imbaraga ubutaha iyo umwaka utaha uzaba uri hano. Amazina ngewe nitwa Joshua, reka twumve cyangwa se atuganirize uburyo ki yajemo hano n'ibyo yiteze. Murakoze Joshua. Amazina nitwa Mpitabahiga Samson, nkaba nkorera umushinga wa Prisime uterwa inkunga na RAB na Heifa. Rero uko umushinga wacu ukora, twatangiye duhabwa amahugurwa n'umushinga wa Prisime uduhugura ku nkingi 12 mfatizo ariyo mahame remezo y'umushinga. Tumaje guhabwa ayo mahugurwa remezo y'iminsi 5, twigamo inkingi 12. Tumaje kuziga ubwo batwigishaga korora amatungo. Icyo kintu cy'amatungo rero akaba ari tuze ku icyo twibandaho cyane kugira ngo yego turi mu bintu by'ubworozi. Yego, by'ubworozi bw'inkoko bimeze bite hano? Rero uwo mushinga ukimara kuduhugura, waduhuguye mu korora amatungo magufi, kuko uwo mushinga wa Prisime wita ku miryango ikennye. Baduhuguye mu korora inkoko, korora ingurube, korora ihene no korora intama. Ariko cyane cyane tuza kubona ko ikintu bita inkoko ari cyo kintu gitanga umusaruro wihuse hamwe n'ingurube, ari byo twashyizemo imbaraga. Rero ubu ngubu umuturage umwe bakaba baramuhaga inkoko 10, aho twaje gukura buri muturage wese aritura ha mugenzi we, ariko dukora icyo bita mpuzamatsinda. Aricyo mureba hano hejuru, dukora koperative. Tumaje gukora koperative, ya koperative dushyira hamwe, dutangira noneho korora inkoko nyirizina byimbitse, aho dufata inkoko imwe y'umunsi umwe ikaza tukayicanira amakara. Twamara kuyicanira amakara tukayiha imiti. Twamara kuyiha imiti, inkoko igakura, tukayitanga kwa hagati y'iminsi 30 n'iminsi 45. Umushwi umwe tuwufatira ku 1,100 w'umunsi umwe. Iyo tuwureze tuwureresha amafaranga 800, bikaba 1,900. Iyo dushyizeho amafaranga y'umuzamu, tugashyiraho amafaranga y'imiti n'urukingo, biduhagarara 2,200.
iyo bimaze kuduhagarara ibihumbi 2,100, iyi nkoko imwe tuyigurisha hagati y'ibihumbi 3 n'ibihumbi 3,200. uri kumva ko ku bworozi bw'inkoko harimo amafaranga. Inkoko imwe amafaranga makeya, dukuyeho abajenti dukorana nabo, abo tuzihereza bakajya kuziducururiza, nawe ku mushwi umwe akuraho 300. usanga koperative Rwamiko Vision kuri buri nkoko nibura yenda dushobora gufataho hagati y'amafaranga 800 n'amafaranga 900 ku nkoko imwe. Dukomeza rero twiga uburyo bwo gukora ibiryo by'amatungo. Uwo ni umushinga wa mbere. Ni umushinga wa mbere wo korora inkoko. Ku muntu ushaka kwinjira mu by'ubworozi bw'inkoko za saso. Yego. Abenshi babigiyemo baza target ya mbere. Cyangwa se umuntu ushaka kujya mu bworozi yadafite amakuru, akenshi usanga ashaka inkoko kugira ngo azabone amagi. Yego. Akorora inkoko kugira ngo azabone inyama. Yego. Ariko noneho numvishe ngo uratubwira uti iyo inkoko zigejeje ukwezi urazigurisha. Twe turazigurisha kuko niyo business tubona itanga amafaranga. Yego. Nyuma y'ukwezi kumwe mutangira kwinjiza. Yego. Twebwe uko dukora, nyuma y'ukwezi kumwe dutangira gukirigita ku ifaranga. Uhereye kuri ya indi y'umunsi umwe ukageza ku minsi 30, hagati y'iminsi 30 n'iminsi 45. Ayo mafaranga twebwe tuba twatangiye kuyabona. Noneho ba baturage bacu baba muri wa mushinga wa Prisime, nibo bagaruka inyuma bakaza kugura za nkoko, bo bakajya kuzorora kinyarwanda. Aragenda akayikuza akayigeza yenda ku mezi 2, ayiha bya biryo by'amatungo bya kijyambere, bino bya kizungu harimo buranda ivangavanze. Yarangiza akayorora, yamara kuyorora nibura yenda hagati y'amezi 2. Iyo amezi 2 arangiye, ya nkoko ayishyira hanze ikajya kurya ibyatsi, ikajya kurya za rumari. Yamara kurya rumari ikarya ibisigarizwa byo ku masahani tuba twasigaje mu ngo. Iyo nkoko rero iba mbera byombi niyo itera no magi y'amanyarwanda. Ano magi y'umweru, aya ngaya gutyo yabona, aya magi aba yaturutse kuri ya nkoko yitoreye bya biryo bya kinyarwanda. Yariye ibyatsi, yariye wa mucanga ubura aho ngaho, nibwo itera no magi. Rero imaje gutera no magi, ba baturage bazana ya magi yose kuri kuyabona hano, barayazana tukayakusanyiriza kuri koperative Rwamiko Vision. Twamara kuyakusanya tukayagurisha n'ibigo bitandukanye, harimo ibigo by'amashuri, harimo za Compassion n'abandi bantu abari bo bose bakeneye amagi turayabaha. Rero inkoko twebwe koperative twibanze ku nkoko y'umunsi umwe, kuko iduha amafaranga nyine nka koperative kugeza ku minsi 45. Ariko na wa muturage uzoroye imbera byombi ziramufasha, kuko mu cyaro haba hariye imiryango ikennye, ntiyabasha kuyihahira ngo yite ku muryango we, abone ka minerivare k'abana, abone buri bintu byose akenera. Ahubwo we icyo akora ni kimwe, nuko iya nkoko ayishyira hanze ikajya kwitorera. Yamara kwitorera ikamuha umusaruro, yenda si itera amagi buri munsi, ishobora kumuha nk'amagi 5 mu cyumweru. Amagi 5 mu cyumweru ntago ari menshi, nta kintu na kimwe yayishoyeho, kuruta uko za nkoko z'inzungu zindi zitera no magi nayo y'umutuku nk'uko uyabona. Aya ngaya n'ay'inzungu nazo turazifite twororera mu nzu. Ano magi y'inzungu tuzororera mu nzu, ariko izi zirya ibiryo byo bituruka mu ruganda gusa. Rero iyo urebye umusaruro wazo, aya ngaya ni ayasasa ariko ziba mu nzu. Ataratandukanye, niyo mpamvu atandukanye. Aya ni amanyarwanda na ya za nkoko za saso zitorera, zo ziragenda zikitorera. Hano ni ukuvuga ngo umuntu worora cyangwa se wahisemo gukoresha inkoko z'imbera byombi. Yego. Iyo zitangiye gutera, ni ukuvuga abafite amahitamo abiri. Yego. Kuba yagurisha amagi y'amanyarwanda. Yego. Afite umuhondo uhagije
yego, cyangwa akagurisha ya magi y'amazungu yuzuye. Za nkoko ziba zibereye mu nzu zirya bya biryo byose bituruka mu ruganda, wamara kuzigabura bya biryo bituruka mu ruganda zigatera ya magi. Ariko wumve ko ya yindi iba mu nzu ishobora gutera amagi 7 ryari mu cyumweru. Ya yindi yibera ku gasozi nayo itera hagati y'amagi 5 n'amagi 7. Wumva ko nyine nta hantu bitandukaniye, kandi ya yindi yitoreye nta gishoro gihagije, nta gishoro habe namba wayishyizeho. Niyo mpamvu twebwe dushishikariza abaturage bo mu cyaro kurekura inkoko zikajya kwitorera ku gasozi, kuko nta gavunika kandi zikamuha umusaruro. Umuntu ushaka kubikoramo nk'umushinga noneho kugira ngo ajye agemura amagi ku isoko, yego, ni uwuhe mushinga yakora kugira ngo ese yazirekura zigatoragura, ko akenshi tageta aho kugira ngo umuntu niba azajya ajyana amagi ku isoko, yego, azakenera ko inkoko ze ziba amagi menshi. Ubwo izo nkoko zatoraguye hanze azazi nizagiye mu kizu zikaba mu buryo bwa kizungu mukazigaburira, na wa wundi waziretse zikatoragura hanze azamuha umusaruro umwe, cyangwa se bazahurira hehe? Nk'uko nabibabwiye, wa muturage ufite ubutaka buhagije niwe wagira inyungu kurusha wa wundi uzororeye mu nzu. Impamvu ni ebyiri naguha. Wa muturage wororeye ku gasozi, tuvuga ufite ubutaka buhagije, iyo ufite ubutaka buhagije za nkoko ukazirekuriramo ziritorera, nta kintu na kimwe uzishoraho. Wowe ufata igishoro cyo kugura za nkoko gusa. Iyo umaze kugura za nkoko gusa, nta kindi kintu ukora, zo zitangira kuguha umusaruro, nta kindi kintu wakoze. Ariko wa wundi uzororeye mu nzu udafite ubwo butaka buhagije, agira cya gishoro yashoye ku nkoko, akagira na cya gishoro cyo kuzigaburira. Wa muturage wagura imiti gusa, kuko ishobora kugenda yajya mu gasozi igahura n'izindi zo kwa ku muturanyi, yenda zirwaye indwara zikaza zikayanduza. We igishoro akora ni igishoro cy'umuti gusa. Ariko za zindi ziri mu nzu zisaba igishoro cy'umuti, kigasaba igishoro cy'ibiryo, bigasaba byinshi cyane. Rero tubare ushobora kuzigaburira, hari n'igihe uzigaburira nabi ntizitere, zabonye indyo ituzuye. Iyo zabonye indyo ituzuye ntago zitera, ziricecekera nazo zikiberaho, ugasanga nyine waguye mu gihombo. Ariko ya yindi yitorera ntihagarara. Rero niyo mpamvu twebwe dushishikariza abaturage bo mu cyaro kugura inkoko z'imbera byombi za Saso, kuko zikura vuba. Nka zino gutya muzibona, izi zimaze amezi 5. Rero ku mezi 5 inkoko ya Saso iba yatangiye guteraho imbera byombi, igatangira kuguhereza umusaruro. Isake iba ifite hagati y'ibiro 2.5 n'ibiro 4 iyo yariye neza. None nagize amahirwe mbura nawe kandi numvise ibintu by'inkoko ubisobanukiwe neza. Yego, izi nkoko kugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa, ino nkoko irararira? Ino nkoko ntabwo irarira. Twebwe nk'uko nahereye mbere mbikubwira, ibuka cyagiye aho twatangiriye, dufata umushwi w'umunsi umwe. Iyo bamaze kuwuduha w'umunsi umwe, bawuduha ukingiye, bawukingira ama oxygene, bakayiha n'izindi nkingo kugira ngo ubashe kugeraho ugiye ukagerayo neza. Iyo ugwije iminsi 21, tuyikingira indwara z'ibyorezo zateye, harimo za gumboro n'izindi ndwara nyinshi zitandukanye. Rero iyo tumaje kuzikingira, izo ndwara nta kintu na kimwe zazitwara, bituma rero ya nkoko resista igakomeza igakura. Yewe ndimo kuganira n'umuntu akenshi bimaze byinshi kugira ngo ndusheho gusobanukirwa, ariko nanone n'abantu badukurikira bankurikira kuri YouTube channel yanjye nabo babashe gusobanukirwa cyane. Nta kibazo rwose. Nyuma ikibazo nanjye nakubaza, umuntu cyangwa se ushaka gukora umushinga wiwe wo korora inkoko, yego, ariko nanjye najye muri iki nibyariza cyangwa se mfite ituragiro ryanjye. Hano muri Expo nabonyemo n'abafite amaturagiro. Yego, ese umuntu aguze iriya turagiro agafata n'izi nkoko
zageze igihe cyo kumuha amagi agashyira mu mashini kugira ngo nawe abone imishwi. Iyo mishwi yo iba ifite yaba itandukanye cyane n'iyo mwe mukoresha kuva ku munsi wa mbere cyangwa biratandukanye cyane. Impamvu bitandukanye, urabona iyo wifitiye ituragiro nko mu rugo, akamashini natwe twabanje kubikora kuri la koperative, twaguze amagi 700, ujya kuyagura ku muturage akubwira ko ayo magi abanguriye, twakuyemo inkoko 42 gusa, kandi bisaba ko hariho n'igihe umuriro ubura. Iyo wa muriro ubuze, ya magi ntago imashini yahindura. Hari igihe ushobora kugusinzira nka nijoro ukaryama umuriro ukagenda, ya magi ahita apfa. Rero kandi wibuke ko kuri wa munsi umwe za nkoko tugira ibiki zikingirwe, weho nta rukingo uba ufite. Biba byiza rero iyo ugannye ababifitiye ubushobozi, kuko urwo rukingo ntiwarubona, niyo warusaba mu ruzima ntibaruguha, kuko waba ugiye kuba umukompetita wabo ntago baruguha. Biba byiza rero twebwe iby'imashini twarabiretse tugana iki, ko urumva aho ngaho harimo risike nyinshi. Urumva twahombye amagi hafi 650. Bivuze ngo rero ku kintu cyo kwikorera inkoko ukazituragira, nta buziranenge ziba zifite buhagije. Tumazemo imyaka 4 tubikora muri ibi bintu by'ubworozi, kuko hari aho byatugejeje. Twatangiye dukodesha inzu, twakodeshaga imiryango 2, aho twari twarashyizemo farumasi y'amatungo. Tumaje gushyiramo farumasi y'amatungo, ahandi twacururiza ibiryo by'amatungo. Twakodeshaga inzu y'ibyumba 2, none ubu ya nzu twakodeshaga twarayiguze, twayiguze $3,500,000. Inyuma mu gikari dushyiraho indi nzu y'amabati 80. Nukuri uzadusura ubyirebere kuri Rwamiko Vision Koperative, ikorera mu murenge wa Rwamiko mu karere ka Gicumbi. Uca uyuva i Kigali, uca kuri uno muhanda wo kuri Muhazi, ugahita uzamuka agana hejuru gatoya, ni hafi cyane y'umujyi wa Kigali. Ariko ayo mafaranga yose twaguze iyo nzu, ubu inzu yacu ifite agaciro ka $1,17,500,000 yavuye muri ubwo bworozi bw'inkoko gusa. Twaguze n'ikindi kibanza cya $2,250,000, nacyo turateganya kubakamo indi nzu y'amabati 35 y'ubucuruzi mu yindi santere. Tubikuye hehe? Muri ubwo bworozi bw'inkoko. Koperative yacu ya Rwamiko Vision tugizwe n'abantu 270. Nawe uzazemo, abanyamuryango bose twabakira, upfa gutanga umugabane ungana n'uw'abandi. Ntawe duheza, upfa kuba uduha ibitekerezo byungura kandi tugafata. Bivuze ngo ubu ngubu umuturage wacu dufasha kandi uba muri iyo koperative yacu azikorora inkoko neza, ntago tukirwaza bwacya. Umuturage wese asigaye azi kwambara igitenge, umumama inkweto bazi kuzambara, nyine barasirimutse kubera ubworozi bw'inkoko. Rwose dusa nk'iyi nka akiri ni nziza cyane kabisa. Ku rundi ruhande ni inyambo yateye kandi mu Rwanda nzi ko zitekera. Yego, barahari. Njyewe reka njye mbasangiza amakuru. Expo y'umwaka washize nayijemo ya 2024, maje kuyizamo kubera ndumufasha myumvire muri Prisime nkuko natangiye kubabwira. Nyizamo naje mpagarare nyine abaturage, maje kuza mpagarariye abaturage, ndaza nsura amasitanda atandukanye, ndeba mu bworozi bw'inkoko, ndeba mu bworozi bw'ihene, ndeba mu bworozi bw'intama, ndeba mu bworozi bw'ingurube. Njye naje nje kwiga ni gute wakorora. Nibwo nahavuye, ntabwo ibyo gucuruza inkoko twabikoraga. Koperative yacu imaze imyaka 4, ariko gucuruza inkoko nyirizina
twabishyizemo umwete mvuye hano muri Expo. Navuye muri Expo mbonamo inyungu zabyo, ndavuga ngo Expo y'umwaka uzaza 2025 nanjye nzaza kumurika ibintu bya koperative yacu, kuko nabonye ko nibura iyo uje ukamurika ibikorwa byawe hari abandi bantu benshi bamenya ibyo ukora. hari abandi bantu bamenya ibyo ukora. Yego. Utanga nimero zawe cyangwa se nimero zawe Yego. kugira ngo ukomeze mu bikorwa byanyu kugira ngo bimeze bironshinge kuri yose. Murakoze cyane. abakurikiye cyangwa se iyi murimo reka tugire bitoye ako Ubu twebwe icyo turi gukora cyane twibanzeho, icyo wahabona cya mbere, ikintu wabona rwa Miko Vision cya mbere ni inkoko guhera ku munsi umwe kugera ku minsi 45. Iyo ngiyo irahari. Ikindi cya kabiri wahabona ni amagi wayahabona. Ikindi cya gatatu mu Rwanda ugikeneye wahabona ibiryo by'amatungo, ibiryo by'ingurube, ibiryo by'inkoko n'ibiryo by'ingurube byose urabibona, n'ibiryo by'inka. Ni ibintu bine. hanyuma mu bintu bine wowe wadukurikiye ntabwo ubona ikintu kimwe wowe icyo uzakora mu mushinga wawe cyangwa se ukaza kuri rwa Miko Vision koperative. Murakoze Murakoze cyane.